umuntu wigeze kumbwira n'abantu batifurizaga neza u Rwanda bavuga ngo plan yabo ni ukutuzengurutsa ibibazo hose burengerazuba burasirazuba amajyaruguru amajyepfo ngo mu Rwanda ngo batu batunige ndetse nyine ubwo tuvemo kuremba no kuba twanafa ndamubwira mu Rwanda ureba uko rumeze ubu n'iyo migambi imeze ityo abamwe muri hano muri aborozi murabizi n'abandi mutari bo murabizi uza amavuta mavuta y'inka murayazi uyafashe ukayakanda anyura hano iyo afashe arakunyura mu ntoki ubwo rero iyo umuntu ambwiye atyo ntangira gutekereza kumera niyo nta muntu ushobora kongera kubuza undi uburenganzira bwe kumugirira nabi kubera ko adasa nawe n'aba ngaba bumva ejo bundi batangiye kuvugira ngo intera hamwe na FDR ngo abantu bumvikane nabo bumvikane nabo Je ntabwo nirwa njye impaka kuri icyo ngicyo kubera ko I just wait for you at the right place and I'll hit you ntabwo rwose je nta nubwo nanamushubije ntabwo nigize njya ariko birazwi ko there is a line that you can't cross hari umurongo udashobora kurengwa na rimwe bishoboka n'aba bita izo ntera hamwe bagomba kuba bumva barabavugiye bagashyugumbwa na n'ibi bigarasha bindi bikorana nabo bakumva ko babonye noneho ngo icyaha cyahindutse politiki za they never know what has hit them hari umurongo utarengwa ntibibaho kirazira namwe rubyiruko mu bimenye ejo hatazagira ubabeshya ntibishoboka not by politics not by land not by sea not by air it will not happen so rubyiruko namwe ntimuzarerwe ngo mwumve nabi ntimukumve nabi muzumve neza mube abantu mube abanyarwanda nicyo tubatezeho abanyarwanda bazima kandi mwifitemo ubushobozi nk'ubw'abandi bantu abari bo bose bafite mfite ubuzima mufite ubushobozi mufite ubwenge mufite amaboko mwakora ibyo mwifuza gukora mwakorera igihugu cyanyu kigatera imbere kikaba nk'ibindi bihugu murabifite mureke kubyangiza ntimukiyangize ntimukabyangize iyo wiyangije uba ufite icyo wambuye igihugu turagukeneye ntimukiyangize mujyemo mumenye ko uru Rwanda
uru Rwanda rwarababaye yazina bankoriye baruhoriye ariko iyo ufite bashaka kugira icyo baguhora bakurenganya ugomba kwiyubaka wundi ufite icyo gushakamo afite icyo guhora kitari cyo ntabigereho ntakwiye kubigeraho ikitari mu kuri bakiguhorera iki ubwo ni twese baduhora iki dukora ibintu bizima ku buryo ntawe udushakamo icyo atwiyenzamo ngo agire icyo ageraho tukimwime dukomeze tube abo dukwiriye kuba bo nagira ngo rero bashimire nanone ariko tubatezeho byinshi kandi icyo cyizere cyacu ntimucyambura agaciro gifite izo soni umuntu yagira zo kuvuga ngo ngiye guhaguruka ndwanye iki kibi ku mugaragaro n'iyo cyakoze mu izina ryanjye ntawe ugishaka ugatinya iyo utinye iyo bigaragaje mu bikorwa no mu mvugo wa wundi wabikoze we niwe arunguka wabikoze mu izina ryawe ibyo uvuga utanashaka we ni inyungu kuri we nta mpamvu rero bikwiye kuba byawe urubyiruko rero iyi nshingano twihaye ntimugire ngo iroroshye ariko ni ngombwa ni ya ngombwa kandi iramutse itanatuvunnye nabwo ubanza itakemura ibibazo dufite uko ituvuna ukwivuna buri wese nuko ijyanye n'uburemere bwayo n'akamaro kayo mugire ubuzima bwiza rero uko tubana hagati yacu nk'igihugu Rwanda ndetse uko Rwanda rubana n'ibindi bihugu amahoro ni ngombwa kandi buri wese arayakeneye twebwe babanza tuyakeneye kurusha abandi kuko twanayabuze hari igihe twayabuze pe turayabura amahoro kutaboneka adutwarira n'abacu batagira uko bangana ubwo ni ukuvuga ngo turayakeneye rero cyane tugomba kuyakorera no guhitamo bya bindi navugaga guhitamo neza no gukomera uguteye iwawe ukamenya kwitabara no gukora tugakoresha ibyo dufite tugakoresha ibyo dushobora kuvana mu bo dukorana bandi hanyuma ni no kwanga gukorerwamo cyangwa gukoreshwa tugahitamo gukorana n'abandi tugahitamo kubahana ukanyubaha nkakubaha ntabwo ari bijya inzira imwe gusa bijya impande zombi ubu ndabivuga rero nzi ko mbwira hari benshi hano ndetse bakiri bato
urubyiruko abazaba ari bo bayobozi ari bo bari imbere muri iki gihugu kugira ngo mubyumve neza igihe muzaba ari mwe muri ku isonga muzagaragaze ko